Nici cyaruta gufatanya hakuru kuri bambe mu mubano abantu mu mubano abantu kimakaje imbere ushobora gusuza bumva radio inyabutatu tugatanya tukagira ubutumwa tubaha abanyarwanda abanyarwanda kazi ndabasuhuza rwose kandi ndabifuriza icyo cyiza ndabizunga ubu ni igihe cy'umusaruro rwose ndabifuriza amahoro n'amahirwe twese dufatanye urugendo tuzagera ku cyo dushaka urakoze cyane bwanyuze mutarambirwa nanjye ndabashuje mwese abahisemo kumva radio inyabutatu uyu munsi mbamenyesha yuko gahunda zikomeje zo kuba impinduramatwara iwacu mu Rwanda mu rwego iho ry'inyabutatu RPRK mu magambo arambuye Rwandan Protocol for a Rwandan Kingdom ihuriro riharanira igeragezwa ry'ubwami bw'itegeko nshinga tubagenera ibiganiro buri kuwa gatandatu amasaha ya nimugoroba no kuva guhera saa kumi n'ebyiri kugeza saa moya z'i Kigali mu Rwanda Bwana Joseph Mutarambirwa niki wahishiye abumva radio inyabutatu icyo nabahishiye nagira ngo rwose uyu munsi tuganire ku ruhare tugomba kugira mu kugira ngo u Rwanda rutere imbere murabizi ko muri genocide uko yabaye abanyarwanda batangiye gutemana noneho abanyamahanga bari mu Rwanda barikindira bitahira iwabo ari abafaransa ari abanyamerika yewe bajyanye ibyo bashoboye kujyana aribyo babonaga bafashe indege n'imbwa zabo babijyanye naho abanyarwanda barimo kubasenga bababwira bati nyamuneka natwe nimutujyane nimutuvane muri uyu muriro bakabangira bakavuga bati mu ndege nta mwanya urimo wanyu ntimuguma aha ngaha yewe n'abantu bitwa ko bafite indwara indera abo bose bari abasize baratemagurwa barapfa bitwa n'abandi banyarwanda ku buryo ndetse na Roni yari ifite abasirikari mbere y'uko iyo genocide itangira ariko Roni abasirikare ibavanayo aho kugira ngo yongere abasirikare bo guhagarika ayo marorerwa ahubwo ibavanayo hasigaye yo bakeya ibyo rero bikaba bitwigisha isomo rikomeye cyane tugomba guhora tuzirikana kandi ni naryo abakurambere bacu badusigiye bavuga bati akimuhana akaza imvura ihise ni ukuvuga ko rero ibireba u Rwanda ni twebwe bireba nta gihugu cy'amahanga kizareka gushakira inyungu abaturage bacyo hanyuma ngo kize kwita ku banyarwanda kibashakira amazi meza kibashakira amavuriro kibashakira amahoro ni twebwe tugomba guhaguruka rwose jenoside yarabitweretse neza twebwe tugomba guhaguruka tukishakamo umuti w'ibibazo by'ubwarije u Rwanda uwo muti bamwe baravuga bati ni ukurasana ni ukugira abarushije abandi agatuza bagafata ubutegetsi ubundi bakavuga bati mwebwe musigaye muhumirize tubayobore uko dushaka ariko wabireba ufata umuntu ukamuhohotera ukamushyira ku ngoyi ukamukwega nk'ukwega ihene yewe ukamujyana ahantu adashaka we yifite izindi gahunda usanga ibyo ngibyo nta kintu byatugezaho kuko abanyarwanda bari bafite amahoro muri iriya myaka yose babanye nta genocide bigeze bakora yego nyine baraterenaga bakajya kurwana ahandi cyangwa bakaba batera umusozi uyu n'uyu ariko ntabwo higeze haba genocide imeze kure ntabwo higeze haba ubwicanyi ndengakamere nka buriya bwabaye bari bafite amahoro kubera ko bari bafite ubwisanzure ubwa nyabwo rwose abakuru muri twebwe barabyiboneye
aravukaga ugasanga umunyarwanda arubaka ashatse agenda mu isambu akavuga ati inzu yanjye nzayishyira hariya akubaka ashatse akubaka uruzitiro akubaka urugo akubaka igikari agatera urutoki ku buryo yanyumvaga ibyo ashatse akajya guhingira igihe ashatse urabona ikahu ariko bizamuteza imbere agatera ibipimo byinshi niba ashaka guhinga intoryi agahinga intoryi niba akize cyane akazana undi mugore wa kabiri bityo rero ugasanga umunyarwanda yari ntuza yarikoreshaga yabyukiraga igihe ashaki akaryamira igihe ashaki igihe ashaki ari amanywa ari ijoro umutekano ari wose nta yewe n'imisoro nta misoro yabagaho ya buri kanya yatangaga umusoro umwe gusa bikaba birangiye ntabwo bazaga kubaza umusoro w'inka niba babazaga umusoro w'inka w'amashuri babazaga yatangaga umusoro umwe bikaba birangiye kandi nabwo yagerwagaho ngo bakamukombora akawuvaho iyo yabaga yarwaye cyangwa yagize ubumuga uburyo bw'abanyarwanda nubwo nyine ibintu bitari byinshi umuntu yavuga ngo birera de hari hari utubazo kuko hari abantu iteka bari uruntu ariko iyo urebye abanyarwanda basogokuru na basogokuruza bari bafite uburenganzira rwose bwo kwisanzura bakajya gusura inshuti ze uko ashatse nta bamaneko bamwirukankaho nta basirikare bafite imbunda bari aho ngaho ku misozi ku buryo waragenda ukabona umunyarwanda arasangira n'abandi araganira n'abandi bakaganira akingira inzoga ye agahamagaza abantu bakaza agacyuza ubukwe cyangwa se bakicara ngo bakamutaramira nuko ibintu byari bimeze nyuma rero aho ibintu bihindukiye ntabwo burya ibibazo bipfa kwizana gutya bitabanje guteguza ukuntu rero ibibazo biza bikagira gutya bigaturika n'ikirunga kandi ubundi byabanje gutanga rwose ibimenyetso bigaragara ko hari ikintu kitagendeka ko hari ibintu bimeze nabi ko ibintu bigomba guhinduka ariko rero hakabaho bamwe bavuga bati ibi ntabwo bigomba guhinduka bigomba uko byakabaye mbese ndabaha ingero nyinshi rwose hari inyoni bajya bavuga ngo yitwa Autriche iyo nyoni rero abayizi mu bihugu ibamo baravuga ngo iyo hagize ikibazo tuba ukabona nk'inzoka cyangwa ukabona nk'intare iri kuyirya cyangwa impyisi cyangwa iki iyo irinduka ariko rimwe na rimwe hakaba hari igihe ihitamo kugenda umutwe ukawurenzaho ibintuzaho umusenyi ikibwira iti ubwo iriya ntare nayibona buriya nayo ntimbona ikagenda igahisha umutwe wayo muri uwo musenyi ubwo ntabibona nabwo ntabwo nabyo ntabwo bimbona nta bibazo ubwo ntabibona nabyo ntabwo bihari iyo ngiyo bavuga tugira ko ubwoko nk'uko ibigenza mbese ni nk'aho wabonye ikibazo kize rwose ukareba hirya ukavuga uti ngo ntakibona ntagihari rimwe na rimwe rero ugasanga abanyarwanda hari ukuntu bagiye babigenza batyo nk'ubu ngubu tukaba tuzi ko u Rwanda ntabwo rugenda rwunguka ngo rube runini uko rwakabaye uko abasokuruza barudusigiye ariko niba abaturage bagenda biyongera urumva ko amasambu azagera aho ngaho azabure yewe niyo abatutsi bose wabica mu Rwanda wabica ukabamaraho genda mugasigaraho muri abahutu mukavuga ngo mumerewe neza ariko mwazajyaho namwe mugasubiranamo kuko u Rwanda ntabwo rwiyongera rugumye uko rwakabaye niyo wagenda ukica abahutu bose ukabamaraho mu gihugu abatutsi mugasigaraho ngaho muri mwenyine namwe mwazageraho mukazagira ikibazo cy'amasambu mukazagira ikibazo cy'inkwi zo gucana mukazagira ikibazo cyo kujya kurwanira ku mariba y'inka cyangwa na bwamwe mwagiye kuvoma kuko ni uko nguko bimeze aho kugira ngo rero tumere nk'iyo nyoni nibyo duhisha uwo mutwe tuvuge ngo ikibazo ngo tutakibona ntabwo cyo gihari
urumva ntabwo ari byo ubu nanone ikibazo cyaboneka umuti utanzwe ugasanga nta muti urimo uriya wo kuvuga ngo reka mfate imbunda mfate ifuni mfate uburozi mfate imibiriti ngende mareho aho ndashaka nabyo urumva ntabwo ari umuti kuko buri munyarwanda wese abigenzi atyo byose twashira umuti wa nyawo ni umuti wo kwicara hasi tukarebera hamwe tukana ibiganiro tukavuga duti ibintu tubigenze duti kuko twese dukoreye hamwe rwose tukicara hamwe ibintu ikibazo tukagishyira hariya ku meza tukavuga duti u Rwanda rwacu ni igihugu gitoya yewe n'aba basirikare nubwo twabahaye ibibunda byose bakeneye niki ntidushobora kurwana n'Uganda ngo tunesi dushobora kurwana na Tanzania ngo tunesi ubwo Tanzania nini cyane mu buso abaturage ni ishyano ryose bararuta abacu n'imfura enye cyangwa eshanu muri Uganda naho ni uko yewe n'u Burundi buraturuka mu mpuzo mu buso nabwo niyo twarwana sinzi niyo twashobora no kubanesha uburyo mu basirikare rero bashobora kunisha n'ibihugu duturanye nta na kimwe muri ibyo bashobora kugenda ngo bakinishe abo basirikare ni ibintu twagombye kwiga tukavuga tuti ese tuzabigenza gute abo basirikare atari abazajya gufata ikindi gihugu uko bidashoboka ahubwo abasirikare bakaba ari abo kuza kutumara abana bacu ibintu tuzabigenza ibintu tukicara hamwe umuti ni ibiganiro ibiganiro bari bafite imbunda ntabwo babishaka bo baravuga ngo sinshaka kuganda na nyanata sinshaka kuganda n'ubwo sinshaka kuganda n'uri sinshaka kuganda n'uri nyamara naho ngaho bigomba kugira kuko niba bitahageze ni ugukomeza ubwicanyi bukabaho kugeza igihe hazazira umuntu muzima akavuga ati reka abanyarwanda twicare hamwe turebere umuti turebe ukuntu biriya bibazo byakemuka ubundi ikindi kintu nibutse abanyarwanda nina byiza kureba ibibera mu bindi bihugu ukareba no mu mateka yabo naho ukuntu byagenze rimwe na rimwe hari igihe abanyarwanda bajya bavuga bati umugabo w'umudahanyagiranwa n'abandi bakavuga ngo niwe wabuze wenyine yagiye wenyine kandi yari kumwe n'abandi imvura atari we yaguyeho wenyine urari bahungu muri iki gihe muri za Siriya ubungubu abantu barimo kumashana rwose baramarana muri za Iraki baramarana muri za Ukraine nabo ni uko kandi aho hantu ntabwo hari Abahutu ntabwo hari Abatutsi ni ukuvuga ko rero ibibazo by'intambara yaje mu Rwanda ariko byahoze n'ahandi byabayeho n'ubu biracyariho ku buryo rero iyo tubyize tugomba no kureba n'ahandi ukuntu byagiye bigenda ubwo Abadage baragiye mu gihe cya Hitler baraza batera Abafaransa igihugu baragifata barakidanangira rwose ariko hari ukuntu Abafaransa babigenze hari Abafaransa bamwe bagiye baravuga bati iza ni ukuyoboka bariya ba databuja bazi bari Abadage bazi kubayoboka tugakora icyo batubwiye tukumvira noneho tukabona amahoro abandi Bafaransa nabo nabo batari bakeya nabo baravuga bati ibi ngibi ntibikabeho bose ibi ntabwo tubyemeza nta kuntu umuntu yaturuka itantarange ngo aze kubera imbunda kubera imbaraga n'amasasu ngo aze adushyire ku ngoyi ibi ntabwo tubyemeza byanga rwose ikintu cyitwa resistance ba Mitterrand ntugira ngo bari barabatoye baraguha Francois Mitterrand ntugira ngo babatoye ubu perezida kubera ko bafite amazuru maremare cyangwa no babatoye kubera ko bari baragiye muri ibyo bya resistance bya rwose kuba indakoreka banga kwemera uko kuneshwa n'Abadage baravuga bati nzazukora uko nshoboye nzajya mbaca inyuma umuhanda bacamo muzibire ari amazi banywa ngende za Kanonzi tobore cyangwa se mbigenze ukundi ariko ntabwo nzemera ko baza hano kuza kunyigambaho no kwintwara nk'umuntu uri mu ngoyi
gukora resistance ibyo byose ni ibintu tugomba kwiga ngo turebe ukuntu tugomba gukemura ibibazo byacu aho kugira ngo ducike mwice twemere abantu bazi bazana ibintu by'amakimbirane bazana ibintu by'urwikekwe bazana ibintu byo gutuma tutajyana ngo twicare tuganire ahubwo ngo bajye baza bakurimo ko badashaka bagere mu kubita ifuni undi badashaka bamujyane bamufunge undi badashaka bamutwikira amazu undi badashaka bamugirikaho ibyaha bitabaho bamuremeye ibyo ntabwo tugomba kubyemera kugira ngo bihagarare rero ni uko buri mubyeyi buri mubyeyi afite uruhare ashobora gukora ibyo ibintu ashobora gukora kwigisha abana be ko bagomba kuba abantu b'inyangamugayo ko batagomba kujya muri biriya by'ivanguramoko batagomba kujya mu bintu by'ubwibwi umuntu akemera akarya duce tw'ineza ariko atangiye guhohotera abandi naho ngo bihera mu miryango rwose umugabo w'inyangamugayo akavuga ati abana banjye ntabwo nshaka ko bazajya bazana ibyibano hano sinshaka ko bazajya bagenda bitwaje imbiri nshaka ko bazajya bajya guhohotera umunyantege nke umuntu w'umukecuru undi mwana barusha imbaraga ibyo bintu rwose ukabyanga mu rugo rwawe umwana agakura ariko agomba gukora neza kuko iyo umuntu akubuye mu rugo rwe akakubura mu rugo rwe undi agakubura mu rugo rwe iyo bigenze gutyo umujyi wose usanga ufite isuku kubera ko buri rugo rugiye rufite isuku ibyo rero nibyo dushaka ibyo nibyo duharanira ni uko abanyarwanda wumva ko umuti w'ibibazo dufite uzava muri twebwe ntabwo uzava mu banyamahanga abanyamahanga batweretse muri jenoside imikorere yabo barenganura abaturage babo ntabwo barenganura abanyarwanda yewe urebye n'ibyabaye hariya ku rucunshu nabyo ni uko bishobora kuduha amasomo mu gihe abanyarwanda bari barimo kumarana bavuga ngo nabega abantu ngo nabanyiginya barimo kurwanira ubutegetsi barimo gushaka kwica umwami wari uriho bashaka gushyiraho undi nibwo abanyamahanga binjiye mu gihugu undi ntabari baranatinye no kuhinjira rwose ariko kubera ko abanyarwanda bari basubiranyemo bacitse n'ibice nibwo abanyamahanga binjiye baraza barwana n'abanyarwanda barabatsinda abanyarwanda batsindwa mu gihugu cyabo barengaruzwa muheto ngire bikaba bitwereka ko umuti ni uko twese tugomba kwicara hamwe tukaganira tukareba ikitumereye neza bajya bavuga ngo umusazi ikikubwira umusazi ko ari umusazi ni uko akomeza gukora ibintu bimwe ku buryo bumwe ariko buri gihe uko abikoze akaba yibwira ko ngo igisubizo kizaza ngo kizaba gitandukanye urugero ni nko kugenda ukajya kuvomesha urutete ukajya ku iriba urutete ukaguruza amazi ukagira imuhira nta mazi arimo ukongera ugasubirayo wasubirayo kuvoma noneho ukavuga uti hari amazi nzageza imuhira nanone wagerayo ugasanga nta mazi arimo ukongera ugasubirayo bityo ukajya uhora ujya ku iriba ariko buri gihe uko ugiyeyo ukaza wizera ngo amazi urangeze imuhira kandi uko wagiye warabonye bitakubwiye n'uwo bita umusazi umusazi ni uwo ukomeza gukora ibintu bimwe kandi abona nta kintu bishobora kumugezaho kandi buri gihe akizera ko ngo hari ikintu cyahindutse kandi nta cyahindutse twabonye ko ibintu by'intwaro byo kuza gutemana kubera muri za 59 bimaze kutwereka ko ntabwo bishobora kutugeza ku mahoro nta mahoro ava mu bintu bibi mu bintu byo kurya inka mu bintu byo gutwika amazu mu bintu byo kwima abana amashuri nta kintu kibi gishobora kubyara icyiza ibyo rwose bibi niko bimeze kugira ngo rero tubashe gusigura
ibintu bituza gutera imbere nuko twese dushyira hamwe kandi tukumva ko buri munyarwanda agomba gushyira hake waba umuhinzi waba umusirikare waba umwarimu waba umubaji waba umunyeshuri buri wese agakora ibyo ashoboye ubundi icyo leta ishinzwe mu bindi bihugu gutanga amahoro kugira ngo abaturage bishyire bizane bikore ibyo bashatse bakoresha imitwe yabo bakoresha impano zabo babo bagire biteze imbere muko nuko kwiteza imbere naho igihugu gitera imbere ubu baza akabaza uwuhinga agahinga rwose uwubaka akubaka uririmba akaririmba uwandika akandika leta ibyo bintu ntijye kubyivangamo naho rero mu gihe leta ijye kuvuga ngo uri ntabwo uri mu ishyaka iri n'iri tuzakuboha kugeza igihe uzemera ukayoboka icyo gihe ni ukuba udindiza igihugu ibyo rwose nibyo nifuzaga kutagezaho uyu munsi ni uko tugomba kwiga gukorera hamwe niba tutabyize arashobotse abategetsi rero inama n'abandi bitwa ngo ni bakuru inama nabagira ni ukureba nk'umuntu witwa Gandhi n'undi bafite abantu bita ngo ni Netanyahu abo ni abantu babara aho ngaho abandi bakabanena ku buryo yanyuze mu nzira agomba kugenda ayikubura kugira ngo abantu nabo bashobore kuyicamo abo bantu kugira ngo Gandhi abashe kubafasha yagiye kuntu ukore ngo umufashe ukavuga uti byibuze kandi niba hari ukuntu nshobora kumworohereza akabona amazi meza akabona akarya agasinzira akabona imiti ibyo bintu nta kuntu byaba bisa ku buryo rero kuvugira umuturage ni ukuvugira igihugu uko abaturage bugarijwe n'ibibazo ishyano ryose leta yo ibibazo bifite bivuga ngo intuza ikibuga cy'indege ntabwo gihari kandi kigomba kubakwa ngo ba minisitiri aba nk'aba bagomba kugendera muri za Mercedes nta ngo tugomba kuba izindi nshyashya leta nibyo usanga ari ibyo bibazo iyo iba yifitiye naho umuturage we ibibazo bye ni ibibazo bigaragara ni ibibazo by'ubuzima busanzwe byo kubona ibyo ateka byo kubona inkwi zo kubitekesha abona amazi abona amavuriro abona abana be bajya kwiga ibyo ni ibibazo rwose bigaragara ku buryo no kuza kumushyiraho iyo nkeke ari byo abaturage akenshi niyo ugiye kandi usa abaturage bo mu Rwanda bonyine n'ahandi hose usanga ariko bameze usanga uragenda wamubaza utese ibiri i Kigali nta n'icyo binamubwiye mu bindi bihugu byateye imbere umuturage uramubwira utese utegeka igihugu uramuzi atese mutwa ntitayeho ibira mubye undi nawe akaba mubye uragenda ukamaza utese sherifu n'undi utegeka abapolisi umukuru w'abapolisi uramuzi muzi se bahuriyehe uwo muntu utegeka abapolisi afite ibyo akora umuturage nawe yibereye mu bye ntawe wahurira icyo leta ishinzwe ni ukuzana uwo umutekano ni ukuzana ayo mahoro noneho hasigaye ibibazo abaturage bakabyikemurira niba ubakwiye kuri iyo nkeke ukabareka rwose ukavuga uti nihagira umuntu ugusagarira uzaze umbwire tuzamuburanishe tuzamufate tumujyane imbere y'abajutsi icyo gihe umuturage rwose azishima kuko azavuga ati nintagira ikibi nkora nta muntu uzaza kunsagarira nzagenda nkuru twanjye n'umuryango wanjye dukore uko dushoboye twiteze imbere ibyo nibyo leta ishinzwe leta rero igomba kujya kwirirwa irinze abaturage nk'urinze amatungo igomba kuza kubabwira ngo dore hinga ibi dore hinga aha dore tura aha dore na gutya leta ivuga iti ngo ngwino uze kuza kugura ibi n'ibi kuri twebwe usanga irashaka gukama abaturage kandi wareba ayo mafaranga leta yaka
kavuga uti ese umuturage umumariye iki kutamuzana n'amahoro byibuze ukumva umuturage ngo bamurigishije cyangwa ngo umuturage ntibamurika ngo yiyandikire ibyo ashaka bisomere ibyo bashaka ibyo ni byo duharanira kugira ngo u Rwanda rwose nk'uko mwami Musinga yabigenza yita umwana we urudahigwa u Rwanda rudahigwa tugere imbere rumere nk'ibindi bihugu abaturage basohokera igihe bashakiye bindira igihe bashakiye bazi bitu batotuwe bakoresha imitwe yabo bakoresha amaboko yabo bakoreshe inshuti zabo bakoreshe impano zose Imana yabahaye kugira ngo bamererwe neza ufite ikibazo agende agishyire abategetsi avuga ati hariya mfite umuturanyi ashobora kumvikana ejo mushobora kuza mukagira ibintu mudufasha mubyimbibi kuko ibibazo by'amasambu ni ibibazo bitoroshye leta rero iki gihe ikazamo kugira ngo ibafashe ariko nta kujya kubateranya kujya kuvuga ngo uriya yitegerera ahangaha ni umututsi uriya yiza ahangaha yita kugira icyo tubaza ni umuhutu ibyo ntabwo ari byo ibyo ngibyo ni ibituma igihugu kigomba guhora mu bibazo by'urudaca muri make cyangwa muri menshi ni ibyo ngibyo ndashaka kugira ngo ngeze ku baturarwanda urakoze cyane Bwana Joseph Mutarambirwa mu by'ukuri iyo ni inyigisho nziza cyane umunyarwanda wese yakabaye yumva hano ndakunganira nshingira cyane cyane kuri interuro mbonye ku kinyamakuru cyo kuri internet cyitwa ngo Karisimbi yari interuro ivuga iti ku nkuru banditse ari interuro ivuga iti ngo amaraso uyima igihugu Kagame akayanywera ubusa hano icyo bishaka kuvuga mu by'ukuri iyo tuvuga ngo amaraso igihugu hano banditseho ngo Kagame akanywera ubusa ku ikinyamakuru bifite igisobanuro kigari cyane ubundi iyo tuvuga guha amaraso igihugu cyawe ntabwo bisobanuye kujya ku rugamba gusa ngo ufate umuheto ngo ufore ngo wikwize urekure umwambi ntabwo ari ibyo gusa ubundi nk'uko watangiye ubivuga igihugu n'icy'abaturage igihugu n'icy'abanyarwanda ntabwo igihugu kiba akarima k'umunyepolitike runaka hano ndashaka kuvuga ntabwo u Rwanda ari akarima ka FPR cyangwa se Kagame so icyo dushaka kuvuga ni iki ni inshingano ya buri munyarwanda wese aho ari kumva yuko agomba guhaguruka agahagarara impinduramatwara irimo guharanirwa n'abanyarwanda bari mu mashyaka atandukanye niho rinyabutatu RPRK ririmo kugira ngo ibashe kugerwaho niyo mpamvu tuvuga tuti icyo abanyapolitiki bakora ni ukuvuga ngo icyo ishyaka cyangwa se ihuriro ry'inyabutatu RPRK rikora ni ukwereka abaturage icyerekezo no kubereka uburyo impinduramatwara ishoboka ariko igikorwa cyo gushyira mu bikorwa impinduramatwara kugira ngo igere ku ntego yayo ni igikorwa rusange cy'imbaga y'inyabutatu nyarwanda cy'abahutu abatwa n'abatutsi bagomba gufatana mugongo kugira ngo impinduramatwara ishoboke so iyo bavuga ngo igihugu hano ngo amaraso uyima igihugu ngo Kagame akanywera ubusa nk'uko hano babyanditse ku kinyamakuru ngo Karisimbi bishatse kuvuga yuko uzanga gufatanya n'abandi muri impinduramatwara ubatera umugongo uvuga uti jye namucitse narahunze reka nigire mutwange ibijyanye n'igihugu cyanjye mbyihorere aho bikeneye ko nafasha byaba ari ukwigomwa hafunga umukanda nkatera inkunga mbyihorere aho bisaba yuko natanga inama kugira ngo ibikorwa birusheho kwihuta no kujya mbere mbyorere aho bisabwa yuko umuntu yakwigomwa umwanya we agahura n'abandi cyangwa akagira kandi kazajya gukora cyangwa se
no gukangurira abandi banyarwanda impinduro matwara zirimo gukora nabyo abyihorere nuvuga ngo uko kubyoha niko kwima amaraso igihugu cyawe uko kudashaka kumva no gufatanya n'abandi impinduro matwara barimo niko kwima amaraso igihugu cyawe uko kuba witwa ko wahunze igihugu ukaza gukoreshwa na leta iriho kugira ngo uroge abaturage bimunzi bari hanze y'igihugu cyangwa se n'abatavuga rumwe na leta icyo gihe uburimo kwima maraso igihugu cyane uvanga uburimo kwima umuganda igihugu cyawe mu mpinduro y'amatwara irimo gukorwa ano icyo duja kubwira abaturage nuko birumvikana yuko impinduro y'amatwara iyo ariyo yose igira abantu twita ba promoters no kuvuga abantu bashishikariza abandi babagaragariza impamvu impinduro y'amatwara igomba gukorwa nk'ubu mu context y'abanyarwanda abanyarwanda benshi bari mu buhunzi ibihumbi n'ibihumbi abari mu gihugu bwabo nta jambo bafite abari mu gihugu bwabo hari abo hari contact abantu bagize mu minsi mike ishize dusanga mu gihugu mu Rwanda umuturage urya kabiri ku munsi ni umwe ku ijana abaturage bagezaho ifunguro bamaze kumenyera ko irya iryarimwe hano twabiganeyeho kenshi n'abanyarwanda batandukanye actually cyangwa kuba nuko bakubwira ngo nta biragoye kugira ngo umuntu abashe kugira ikintu agura ku isoko afite ibihumbi 25 by'amanyarwanda no kuvuga ngo ibihumbi 25 by'amanyarwanda ntabwo bishobora gutunga urugo kandi abanyarwanda benshi nibyo bahembwa nk'umushahara hano no kuvuga ngo ni inshingano y'abaturage kugira ngo bibohoze kuko leta niyo ikenesheje abaturage leta niyo ya monopolizinze ubucuruzi bwose hano ndagira ngo dutange ingero impamvu abaturage bagomba kwibohora ni inshingano yacu kugira ngo tuyibasobanurire baba bari mu gihugu no hanze duhereye ku bari mu gihugu bafite ikibazo cy'ubukene mu by'ukuri si ubukene bitera ngo kuko badakora kuko birazwi ko naturally cyangwa se muri kamere y'abanyarwanda ni abakozi ariko biratangaje kubona usanga umunyarwanda yambaye akenda kameshe gasa neza ariko ukumva mbese ukabona benshi bamwe baragwa isari kubera inzara ni ukuvuga ngo ugasanga umuntu ararya rimwe mu gihugu ugasanga umuntu ntashobora gusaba amafaranga muri banki ngo azabashe kwishyura uwo mwenda ikibitera sindi impamvu ubundi igihugu nk'u Rwanda ntabwo gishobora kwihaza mu biribwa nk'urugero ntabwo u Rwanda rushobora gutungwa n'amata akorwa n'uruganda rwa FPR ruriya rwa Kagame rwita Inyange ya no kuvuga ngo kugira ngo umunyarwanda anywe amata mu Rwanda si buri munyarwanda wese kuko arakosha impamvu amata urugero nimo gutanga impamvu amata kosha nuko leta ntishobora kwemerera amata ngo aturuke mu bindi bihugu bihana imbibi n'u Rwanda urugero nka Tanzania nka Uganda nk'u Burundi nka Congo impamvu amata atinjira mu Rwanda ni ukubera yuko uruganda rukora amata rwa Inyange rwa FPR na Kagame rudashobora gucuruza amata ku giciro cy'i stable cyo uruganda rwahisemo kuko habareho ipiganwa n'andi mata abaturuka mu bindi bihugu iryo piganwa niryo umuturage yungukiramo kuko bahakwa ku muturage kugira ngo abagurire ku giciro bumvikanyeho aho kugira ngo bahore bazi yuko igiciro cy'amata ava Inyange cyafashwe nk'ishapuri kubera ko ari rwo ruganda rukumbi rukora amata agomba kugurishwa ku isoko ry'u Rwanda
muri miliyoni 11. Tutavuye kuri ibyo turavuga ibicuruzwa byinshi bitandukanye biri mu nyungu za FPL, biri mu nyungu za Perezida Kagame mu gihugu. Usanga nta competition bifite, usanga amafaranga bigomba kugurwa aba azwi, nta piganwa ririho, nta bindi bicuruzwa byemerewe kwinjira mu gihugu. Nk'ubu n'urugero, Abanyarwanda bazi ko bagomba kurya ibirayi bivuye mu Ruhengeri gusa. Nyamara ibirayi bishobora kuva mu bihugu nka Uganda, nka Tanzania, mu Burundi n'ibindi bihugu, kugira ngo ibirayi bibe byinshi ku isoko, bibashe umuturage usanzwe abasha kwibona ku mafaranga make cyane. Ariko aho kugira ngo ibyo bikorwe, leta zishyizeho za association zishinzwe kugura no kugurisha ibirayi ku bahinzi. Ugasanga umuhinzi ubwe bamuguzeho ibirayi ku mafaranga atatuma hari ikintu kinini yakwimarira akuye mu birayi, ariko byagera ku isoko bigakosha. Ibi bigamije kugira ngo ubundi umuturage ajye ahembwa udufaranga umucuruzi acuruze, ariko yo kuyamara na kabiri kubera ikibazo cyo kugura kiri mu gihugu, icyo twita buying power itagaragara mu gihugu, kubera yuko abaturage kwinjiza kwabo kuba guke, ahubwo gusohora kukaba kwinshi, bigatuma buri gihe umuturage akorera guhahira igifu na kwizigama kugira ngo hazabeho iterambere ry'ejo hazaza. Ikindi gitari iki kibazo nanone ni ukumonopolizing amasoko yaba aya leta. Ugasanga leta ishyizeho amasosiyete, ayo masosiyete akaba ariyo agomba guhabwa amasoko ya leta, ayo masosiyete akaba ariyo mu gihe abashoramari baje baba bashaka abakozi, baba bashaka tuvuge ubundi iyo amasosiyete aje ashaka abakozi, habaho izo bita nka employment bureaus zitanga abakozi mu gihugu. Ugasanga iryo soko rihawe sosiyete runaka ikorana n'ishyaka iri ku butegetsi, cyangwa se ari ishyaka iri ku butegetsi. Ugasanga niyo bashatse niyo sosiyete zije, bikaba biri mu itegeko ko abanyagihugu bagomba kugira imigabane baguramo. Ugasanga sosiyete nka Tristar ya Kagame na FPR niyo baguze imigabane muri ayo masosiyete yose abaje mu gihugu. Ugasanga icyo twita saturation y'ifaranga iri mu mifuko, iri ku makonte no mu mifuko y'abantu mbarwa wabara ku ntoki, n'amasosiyete atarenze 5 mu gihugu. Kandi ayo masosiyete nayo agakora ku buryo yinjiza amafaranga menshi, ariko ntatanga akazi ku bantu benshi kugira ngo akomeze ayore amafaranga menshi, akomeze atere imbere, ariko abaturage rumana rw'igiseka bahore ari abaja, bahore ari abagaragu. So anicyo dushaka kuvuga, ibi byose bifite icyo bisobanuye. Abaturage bafite uburenganzira bwo kwigobotora iki kibazo cy'ubukungu kiri mu gihugu cyacu, aho ubukungu bari ubwa perezida n'agatsiko ke n'amasosiyete y'ishyaka iri ku butegetsi. Abaturage bagomba kwigobotora kuba nta ruhare na busa bafite mu butegetsi bw'igihugu cyabo no guhitamo uburyo bashaka gutegekwa. Hano turashaka kuvuga ko impamvu, nk'urugero, ihoro ry'inyabutatu RPRK ririmo kwera mu mahanga, ririmo kwera mu buhunzi, ni uko nta political space iri mu gihugu cyacu, nta bwinyagambo buri mu gihugu cyacu. Iyo umunyepolitiki avuye hirya, twatanga urugero nk'aba Bernard Ntaganda baherutse gufungurwa, twatanga urugero rwa Bayingabire, twatanga urugero rwa Badeo Mushayidi n'abandi banyepolitike bagerageza bahirahira gushaka kugerageza ibitekerezo byabo bitandukanye n'ibya leta FPR na Kagame, bagahita bashyirwa mu buroko, bagahimbirwa ibyaha, bagashaka abashinja, byose nk'uko ibyo bimaze kumenyera ko ari inkinamico ya Perezida Kagame. Ariko ikintu gikomeye icyo abaturage bagomba kumenya nuko ni uburenganzira bwabo guhana ko ibintu bihinduka hakavaho ubutegetsi bw'igitugu, ubutegetsi bwaranzwe no kwica abanyagihugu babwo, ubutegetsi bwaranzwe
no kuroga abanyagihugu babwo baba ari mu gihugu n'ababuhunze ubutegetsi bwaranzwe no kuniga itangazamakuru kubera kwanga ko amabi y'ubutegetsi agaragarizwa abanyagihugu ubutegetsi bwaranzwe na za genocide zitandukanye mu banyagihugu babwo ni uburenganzira bw'abanyarwanda guhaguruka bakigomwa bakibabaza bakamenya yuko nta mpinduramatwara yoroha nta mpinduramatwara itagira kandi ingaruka ku bayikoze ni ukuvuga ngo ingaruka ni nyinshi harimo ingaruka z'umuryo bw'ubukungu hari abagomba kwigoma akavuga twebwe niba mu kigega dufitemo ibitebo cumi by'ibirayi tuzatwigoma nibura igitebo kimwe tugitange mu bantu bahana impinduramatwara tunafatanye nabo mu guhanana makuru no mukorwa ibikorwa bitandukanye byafasha igihugu kugera ku mpinduramatwara ubwo nabwo abanyarwanda bari imbere mu gihugu ariko tutavuze abanyarwanda bari hanze y'u Rwanda b'impunzi ntabwo bahunze amahoro bahunze kuba igihugu cyacu kidafite ubutabera abanyarwanda benshi bahunze kuba igihugu cyacu kirimo akarengane bahunze kuba igihugu cyacu nta demokarasi ihari bahunze kuba igihugu cyacu nta bwisanzure bw'itangazamakuru buhari nta bwisanzure muri politike buhari bahunze ko abaturage igice kinini leta nshaka kugikoresha nk'abacakara so icyo dushaka kuvuga hano enuko ntabwo ahantu abantu bakomeje kwangara hirya no hino leta bahunze komeje no kubasangayo ikaba kidnappinga nuvuga kubafata ku ngufu ikabasubizayo ikabaroga ubundi ikabarasa abandi ikabica ntabwo abantu bagomba komeza kurebera ni inshingano ya buri munyarwanda kugira ngo ahaguruke ahagarare ashake uruhare rwe anibabaze kugira ngo impinduramatwara turimo nanone twagira twibutse abumva radio inyabutatu yuko ushize bwana Ruhana Mirindi wo mu Rwanda yoreje ubutumwa kuri radio inyabutatu yari yandikiye umukobwa wa Perezida Kagame witwa Ange Kagame wo Perezida Kagame aherutse kujyana nawe muri Amerika mu nama y'abaperezida ba Afrika yari yatumijwe na Perezida wa Amerika Barack Obama Ruhana Mirindi rero yoreje inyandiko irimo ubutumwa twabasomeye ku wa gatandatu w'icyumweru gishize twagira ngo rero n'uyu munsi dukomeze tubagezaho ibindi byagiye byandikwa ku rugendo rw'umwana w'umukobwa w'imyaka 21 wajyanye na se muri Amerika mu by'ukuri byagaragaye neza ko ise yaragiye kumutangariza amahanga no gusa nkaho amwamamaza najya mbibutsa none yuko ikinyamakuru igihe gikora leta y'u Rwanda cyanikirwa kuri internet cyakoranye ikiganiro n'uyu mukobwa Ange Kagame avuye muri Amerika akubutse aho yari yajyanye na se muri Amerika ntabwo turi bujye mu interview yose uko yari imeze ariko hari ikibazo gisa nk'icyo Ruhana Mirindi nawe yari yakomojeho yari yatekerejeho aho ikinyamakuru gihe cyambaje kiti ni iki udashobora kwihanganira kubaho udafite icyo ni ikibazo cyabazwaga Ange Kagame yashubije ati ni umuryango wanjye mu by'ukuri Ange Kagame yagaragaje ko mu byazirikana byose mu byatuma atihangana mu byatuma agira agahinda mu kubura ababyeyi be bivuze ko atashobora kuba hadafite umuryango we birumvikana ko Ange Kagame cyifuzo cye n'igitekerezo cye niko umwana wese niko umuntu wese muzima agomba gusubiza kuko umuntu wese agomba gukunda umuryango we bwana Yusuf Mutarambirwa niki ushobora kuvuga kuri ibi bitekerezo byagaragaye kuri uyu mukobwa wa Perezida Kagame
witwa Ange Kagame ukubutse mu rugendo muri Amerika nase. Nibyo rwose ibyo uwo mwari Ange Kagame avuze umuryango niwe ukwiye kuza mbere. Nubwo nyine kubakirisito Imana ari iza mbere ya byose, ariko Imana ubwayo yatanze itegeko kw'abana nta bagomba gukunda ababyeyi babo. Ababyeyi bo nta n'uwivuga bibuta ko bagomba gukunda abana babo. Ibyo birumvikana rwose, umuryango niuza mbere kuri buri muntu wese. Ariko nanone ntabwo twakwibagirwa ko hari abana benshi batikiriye muri iyo jenoside y'intambara zabaye ahenshi ku isi. Usanga ababanza gupfa mbere y'abandi banapfukira ari benshi ari abana n'abageze mu zabukuru. Hari abana benshi rero bashoboraga kuba bafite imyaka nk'iya Ange Kagame, bashoboraga kuba bari inkumi nziza bameze neza rwose ari abasore ubona bakeye kuba bariho muri iki gihe. Abo bose barapfuye bazize iriya ntambara yatewe n'uko ife Paul Kagame yanze amasezerano ya Arusha, ahubwo ahanura indege Habyarimana. Noneho abantu abatutsi bari mu Rwanda barahashyira barenga miliyoni. Muri bo hari harimo abana benshi, hari harimo ababyeyi benshi, imiryango myinshi yarazimiye rwose irazimangana. Ku buryo rero ibyo ntabwo tugomba kubyibagirwa. Abo bana bapfuye bazize akanama, bazize ubwoko bwabo, abana b'inzirakarengane. Ntabwo tugomba kubibagirwa. Iyo tumubonye uko ameze kuriya ari umwana mwiza, bitwibutsa abo bandi nabo bafite uburanga bamwe benshi ahubwo bamurusha n'ubwiza atabashije kubaho, cyangwa barahohotewe bagatemwa, abandi bagafatwa ku ngufu, abandi bakaba bafite ibikomere ku mitima batazapfa bibagiwe. Abo rero ntabwo tugomba kwibagirwa, turabazirikana. Buryo duhora tubasabira. Iyo miryango rero niyo igomba kuba ishingiro ry'amahoro dushaka. Iyo miryango niyo ife yasenye igihugu gitera hejuru, umuntu akaba atarahagarika kubica, icumi rwose ntabwo arigera rizamura ngo abahe amahoro. Bamwe bari mu Buraya, abandi baranatwikirwa. Ese nk'ubwo ngubwo abana batwikiwe, ababyeyi babo batwikiwe, abana bakajya kurara mu bigunda bakarara bahagaritse, aho bose tugomba kubitwararika. Umuryango nyarwanda rero nk'uko wakunze umuryango we se na nyina nabo n'abasaza be bavukana nk'uko bakunda, niko twifuza ko n'abandi bana b'abanyarwanda nabo bagira amahoro bakabana n'ababyeyi babo mu mahoro rwose. Ku buryo rero ikibazo cy'uko bamubagize akavuga ko akunda umuryango we, icyo ni ibyo ni byiza. Turashaka ko abana bakurira mu muryango bamerewe neza, bari kumwe n'ababyeyi babo, bari kumwe n'abo bavukana, ariko tukibagirwa tukibuka ko hari benshi baguye muri ziriya ntambara zase babohereza muri Congo, bapfushije basaza babo, bapfushije barumuna babo, bapfushije bakuru babo. Hari n'abandi bafashwe ku ngufu kubera izo ntambara ife ahora ashuza buri gihe ataruhuka. Erega mutarambirwa, wenda ikindi kintu gihe nakongeraho. Uyu mwana Ange ubundi yavutse muri 1993, ni ukuvuga ngo yavutse hashize imyaka itatu turi ku rugamba rwo kubohoza igihugu cyacu rwatangijwe mu 1990. Ariko nagira ngo mu by'ukuri tumufashe kumenya uwo yitase uwo ari we, kuko ntabwo amuzi, ntabwo amateka ya se ayazi neza. Azi ngira ngo ahari ayo bamubeshya bamwereka. Hari abana b'impfubyi babuze base, abana b'abakobwa beza nk'abana Balete Kayitare ubitaga intare batinya,
uyazize Perezida Kagame yari CEO wa 101. Hari abana ba Let Fred Rwigema bivugwa kugeza ubuko Perezida Kagame afite uruhare mu rupfu rwe n'impfubyi, afite umwana w'umukobwa mwiza n'abasaza be. Hari abana b'abantu benshi bakomeye Kagame aje ahitana, abana bari izinde. Hari abana ba Setsenda Shonga, abo bana bose bagizwe impfubyi na Perezida Kagame. Ndibaza ko Ange bimwe agomba kuba bizi cyangwa se atanabizi. Hari abana b'imfura, abana beza cyane. Reba abana ba Leti Kone Patrick Aregeya, mu bana be harimo n'umwana w'umukobwa mwiza cyane. Uwo mwana nawe umubajije icyo akunda ku isi, nk'uko ikinyamakuru Igihe cyabajije Ange kimbaza kiti, niki udashobora kwihanganira kubaho udafite? Ange agasubiza ngo, ni umuryango wanjye n'umukobwa wa Karegeya. Niko yagusubiza, nawe yagusubiza ko adashobora yumva atakwiye kuba ariho, yumva atabaho ise nyakwigendera Colonel Karegeya atariho. Ariko sinibaza ko Ange yabashidikanya ko gupfa kwa Karegeya ise abifitemo uruhare. Urumva, ntabwo Ange mu by'ukuri yakabaye amenya ko nk'urugero rwa Jenerali Kayumba Nyamwasa nawe afite abana bakeneye kuba bari kumwe na se na nyina, ariko amugabye ibitero inshuro zigera kuri zingahe? Inshuro zigera kuri enye, amurasa atamwica. Ariko ikigamijwe ari iki? Ari ukugira abana be impfubyi. So hari icyo dushaka kuvuga? Turavuga abana bakeneye kuba bafite ababyeyi babo, bakeneye kubarirwa mu miryango yabo. Hari abana nka Sheja, abana bishwe hariya igakurazo, Sheja akicwa, yari umwana w'umututsi. Ntago Sheja rwose amateka y'abantu bamuzi neza, ise na nyina ni Abatutsi. Ariko igihe yatangaga amabwiriza yo kwica abapadiri, ntago batinye gufata umwana wari ukikiwe n'umupadiri bakamumwambura bakamwica, babanje nabo guhabwa amabwiriza na Perezida Kagame. Ubusheja iyo aba akiriho, nawe aba ari mu kigero cyaba Ange Kagame. So icyo ngicyo ni ikintu mu by'ukuri, ni ibintu biteye agahinda, ibintu bibabaje cyane. Ariko mu by'ukuri Ange agomba kumenya amateka ya se, ntamenye amateka iyo bamubeshya cyangwa se ngo agendeye ku marangamutima yo kuvuga ngo umuntu ni se. Agomba kumenya ukuri, akamenya ko ise yakarabye amaraso y'inzirakarengane, yagize abana b'abanyarwanda impfubyi, b'abahutu, b'abatutsi. Akanamenya neza ko na Perezida Habyarimana ubwe yishwe na se agira ngo abe Perezida. Azi neza ko kwica Perezida Habyarimana byagomba gukurikirwa n'iyicwa ry'Abatutsi bari mu gihugu imbere, ni nako byagenze. Abana benshi b'Abatutsi batikiriye muri Jenoside yakorewe Abatutsi barimo abana b'abakobwa beza b'imfura cyane rwose, bafite uburanga budafite naho buhuriye n'ubwa Ange. Abo bana barishwe, abandi bafashwe ku ngufu, yewe abandi basigaye ari impfubyi atari uko batashakaga ababyeyi babo. Byose byakozwe na papa wa Ange, Perezida Paul Kagame. So Ange agomba kumenya ko hari abana b'abahutu bagizwe impfubyi hagati ya 1994 ku mabwiriza ya se Perezida Kagame.
abahutu bakicwa abana bakicwa bagakubita kubitwa kubisika bakagenda bakicirwa mu makambi ya za Kibeho abandi bagakurikiranwa no muri Kongo anje byose nubwo yarakiri muto ariko intambara ya Kongo arayikurikiranye azi ko byagende cya abahutu bari mu makambi yo muri Kongo no mu mashyamba aho bose bakundaga nabo ababyeyi babo abana bicu muri ayo makambi n'abacitse ku icumu bakisanga nta byeyi bafite bakundaga ababyeyi babo mu byukuri birumvikana muri 1994 dufata leta abyemana imaze guhirima Ange afite umwaka umwe ikindi gihe ibindi mo kubwira Ange ntago mbimubwira cyane cyane wenda nk'inkuru naganiriwe n'abandi jewe yaba uyu Ange yaba bari ba Ivan bari abana ni nkaho bakure mu ntoki zanjye kuko icyo gihe nabanaga na se wa Ange Kagame kije nari close bodyguard we tubana bose ndabaza ari impinja ariko birumvikana ko mu byukuri Ange akwiye kumenya amateka nyayo ya se ya Perezida Paul Kagame ndetse Imana imufashije ntazajye n'icyifuzo cyatuma agira amateka nka ya se kuko si amateka umuntu muzima yakwifuza kuko nta kintu na kimwe nibaza yuko cyaba urugero yakwigana kuri se jewe nicyo nshobora kubivugaho mutarambi ndumva rwose bivuze neza ubwo ngubwo twizeye ko abana ababyeyi bamerewe neza mu Rwanda bagomba kumenya ko amateka y'igihugu atari meza cyane cyane kubana benshi bari mu bukene kubera ko basa bafunzwe kubera ko basa turabashimira mwese abumvaga radio Inyabutatu tunabashimira kuba ariyo mwahisemo kumva uyu munsi turamenyesha ko radio Inyabutatu ari ihuriro riharanira igeragezwa ry'ubwami bugendera ku tegeko nshinga hifashishijwe urwego rwa regency iyo ry'Inyabutatu RPRK magambo arambuye y'icyongereza ni Rwandan Protocol for a Rwandan Kingdom Banyarwanda rero turamenyesha ko turi kumwe namwe ku gatandatu w'icyumweru gitaha nimugoroba guhera saa 12 kugeza saa moya mugire umugoroba mwiza. Sous-titrage Société Radio-Canada.